Rero gukora subscribe kuri channel bita ni Semu Wayi Demiride, ugakora share, ugakora comment, usharinga n'abantu bose kugira ngo babone iyo video. Ndashaka kubereka uburyo ki ushobora gukoresha application ebyiri icyarimwe kandi ntibigire icyo byangiza telefone yawe. Gusa mbere na mbere urakora kw'ako kantu kari mu ruhande, ako kari mu kaziga, ako kantu ka plus, ukore kuri comment, usharinge kugira ngo ibindi byose nyine, izindi video zose uzajya ubona zijye zigushyikaho mu ba mbere. Turaza hano, turajya muri paramètres, dushakishe wenda application. Reka njye kuri Bibiliya. Bibiliya yacu murayibona, dore ngiyi, uyijyeho. Urabona hariho imirongo, tujye wenda ku Itangiriro, dusome wenda, urabona uko umurongo bigenda bimeze. Okay, murabibona. Noneho ugasubira inyuma, ukaza hano kuri ino bouton, iyi ngiyi ndi gusinyaho cyane, ukayikoraho. Urabona hano hari ama application menshi nagiye nkoresha, ariko mbere ya byose ukabanza ukaza hano aha ngaha, aha gutya, urahabona, ukabona urabona ko haje amagambo atatu, ukaza hano kuri iri rya mbere, iri ngiri, split screen, ukakemezaho. Urabona hano haza muri za application waza ubona nakoresheje, urabona ko byabaye bigufiya, zose nizo nakoresheje cyangwa se njye nakoresheje, ugahitamo wenda iyo ushaka. Tuze hano wenda kuri WhatsApp. WhatsApp urabona ko nayo yaje, ubona WhatsApp idahagije, reka nkwereke, ushobora gukoresha, ushobora kureba status y'umuntu wakohereje, urabibona. Iyo ubona bidahagije ushobora gusubira inyuma, ugakora kuri ya bouton nanone, ukaza ushobora gukoresha FB, ugashyiramo password, urabona ko FB uko mubibona mwese, urabona ushobora gukoresha FB, ariko hagati aho nkanasoma na Bibiliya, murabibona. Uko mubibona rero ntacyo mutabona, namwe murareba byose. Iyi ni FB, iyi ni Bibiliya. Bibiliya ukaza nanone ukareba imirongo ushaka, byose byose ukabihuza, ukagenda usoma usoma usoma, ugasubira no kuri FB, FB ukayikoresha uko ubishaka, murabibona rero. Gusa mukore subscribe, share, comment kugira ngo mujye mubona n'izindi zose. Murabibona ko FB ndi kuyikoresha, mwabibonye, murabibona byose. Ndabashimiye rero, ibindi mugire icyo mumbaza wenda mutazi, mukimbwire hasi muri comment, ndakibagezaho nacyo, kandi ndabashimiye.